shaka urumva uri kumondera urugi kuri samahane cyitebya bikiga ni wewe umaze kuguhamagara ngasanga phone yawe reka da phone yanjye rero phone yanjye byagenze bitera banama magayebuke ko nabyo nabonye kandi wangupaga reka ibyo tubyorere nari ngukumbuye nase makuru yambonye jotemu wanje yewe jote nari ngukumbuye unyakire nyine mu nzu banza umobere nari ngukumbuye cyo ngwa mu weyi nari ngukumbuye amakuru y'iminsi makuru ni meza nuko wabyanze nawe ntabyangane se ye twinjire tugiye se kareka nzakira hanze mwakese reka ntago tucyakira abashyitsi twebwe bakumanko reka abana injoro ntago tugishaka abashyitsi bakumanko batugenda zino sa urifasheho zisaya saa sita ngo uraje urifasheho umuje isaha no saa sita ngo uje oya ntago isaha ndareka ninjire nicaye ntabwo ariko utajya nkunda gusuzuguye tugende twica ariko ni iminota 3 tubyumvikaneho iminota 3 Nako bureka ndaje mbaze cyane tuvugane ndaje mbaze ngiye ko ntunganye udasanga asa naje saga nako mbona mbi ndaje kamusanze musaki abakobwa turabazi reka da mbese igikobwa cyakire cyaga ariko ikibazo hase ko nuko nduza ndabizi ndayawe n'umunsi nuje ndabizi uza songiye ndi ko mutagiteye ndaya reka twe nago tubiteka saa sita reka byango turacyakira twebwe nago tukiri ubu ndayamba numiwe ubu ndeba gutya mbese wamijwe ni uwiminwa yanyu yumiwe we mbese ugiye kureba yumiwe iminwa yanyu mbese cya gikoma wazanye numi kata kwera ko tukinywa igikoma mu rugo igikoma isukari yarabuze ifu yarabuze ubu nari biryo bisanzwe ubu aza ko guhindukira uri mu biki mbona wagira ngo uri kurya umuntu cyameze nkanjye ubye tubona umiwe n'iminwange yumiwe kandi ari ikintu gihari kiriyo bizi naenda n'umuntu nawe byasatwe nago ndakureba wese ufite ubwoba bw'uko harimo ibiryo se twambwiye ko ntabwo senzo umuntu ukubwiye ngo ngende zino saha noneho ni cyane ndabizi arya ejo turawa mukobwa wanuza watanazi mbyi ntagakuruke ejo bundi ngo yagiye mu rukiko yewe nye none kutagira kwase ngo tugiye natwe ubwo natwe tugomba kugenda nzi ko tuzabikora tagiye kareka ntabwo bikigezweho uvuga watanazi ejo bundi tubyirukanye dore ngenda aho ndasamye baramujyanye ndi mu biki nyine nawe ubyiga tugomba kubyiga none tugashaka uburyo dukora ubwacu kuko umukobwa atanazi bamujyana waramukundaga se nigeze kumukunda umukobwa atanazi baramujyana izuba riva akanya kamenya ikintu rero kiri hariya ntabona ko izi mbeba zabaye ziti rero uri kwirukana ko imbeba zangaha ziba zishaka kuza ndi kuganira n'umushyitsi zabaye ziti ndimo ndakubita imbere ziba zishaka kuza kandi ndimo ndaganira n'abashyitsi nawe uransekeje imbeba ziri kuza zikaza zirimo zirashaka kwakira abashyitsi iyo zibonye abashyitsi baje nazo zishaka kuza imbeba zabaye ziti
yongera kuza ndayikubita kanze mwe mukwe kanitahira ndabona nta Sha. kintu mariye reka da twarumiwe yarumiwe niwambwiye yashatse umusore wahiye wanamureba yashatse umusore rwose warangije kaminuza ubu ngubu ni umuganga n'umumenuzezeri ni umuganga umugabo we reka ni umuganga yarayaminuje yaraminuje ahubwo numvaga ngo ubukwe bwabo buzabera muri Canada iyo ngiyo njye numva za Canada yo za mahanga tujye hake dukora ubwacu tugiye tubikurikirane twe tuzabukorera hehe ese si ibisanzwe tuzajya iyo ngiyo za Amerika njya numva bajya bavuga za Amerika iyo ngiyo imbeba zabaye ngiye cyo mfa n'imbeba zaha cya cyinshi ndagikubise ko cya cyinshi kandi kumva azajya ngo kwirenza ibikoma imbeba zaha nzazira reka ibikoma reka ntabwo twe tugikoresha ibikoma twarumiwe dore n'iminwa yaruwe ubu ndeka ngiye mfite agahinda ubu numvaga yuko we n'umukobwa watanazi nzabatungana mwese mwembi ariko ubu ndeka ubu mfite agahinda ko nzagutunga wenyine narabonye inda yawe ari umunsi ikaba wananyimye ubuse nzagushobora njyenyine ko kuzajya kumfasha tugashaka ibigo byinshi natwe tukapfa kugutunga ariko nanjye nzifasha nta kibazo ariko ntacyo nzagushobora ariko ndi kubona nta gahunda ufite hari igihe uzabona nkutunguje igitasi rero dore